Nagira ngo nongere nsome undi murongo rero. Icyo nacyo ni ikintu cy'ingenzi dukeneye kumva ndakivugaho gake hanyuma icyo utaza gutahura umenye ko hari ama class akorwa. Ayo ma class niho hari izindi class zigirwamo ku buryo icyo utumva neza ubwo si byo byanyuma hari ibindi bisobanuro byatangwa ariko ndagira ngo ngerageze kuguha mu ncamake kugufasha kumva icyo cyanditswe ni Matayo igice cya 24 tujyeyo Matayo 24 igice cya 24 ndahera ku murongo wa 13 Matayo 24 guhera ku murongo wa 13 haravuga ngo ariko uwihangana akageza imeruka ni uzakizwa uwihangana urumva no ko bisaba kwihangana kandi ukageza imeruka kugira ngo ukizwe urumva muri makeya ndi kubyumva neza bya bivuga ngo nutihangana ngo ugeze imeruka ntago bivuze kuzakizwa no kuvuga ko tuzakizwa twihanganye tukagera kumeruka nikumva n'iryo jambo ko rivuga uwihangana akageza kumeruka ari uzakizwa urumva nanone ukibisoma uhita uvuga uti kabisa imana yo kabyara imana nziza yo karama izangirire neza nibiba bigeze simbizi mbega sinzi uko bizagenda izamfashe rwose nzabimo bazakizwa mbega gukizwa ubu nibishoboka nuko uzakizwa ku munsi w'imeruka wanyuma urumva icyo kibazo uko kiba giteye ari wari ikintu nawe tekereza uburyo nk'icyo cyanditswe kiba kimeze gutyo urugero ushobora gusoma nko muri Yohani igice cya 5 ugasoma igice cya 5 yego ugasoma ngo umurongo wa 24 Yohana igice cya 5 umurongo wa 24 reka mbanze magusomere kugira ngo hagufashe gusobanukirwa Yohana ubutumwa bwiza nkuko bwanditswe na Yohana igice yego cya 5 Haranditse ngo nukuni ndababwira yuko uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye abafite ubugingo uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye abafite iki mwibuke handi dusomye yuko ugomba kuzakizwa ku munsi kumero kugeza kumero kugomba kwihangana ukageza kumero huko kabona gukizwa niba ari ukubitekereza mbega niba ari icyo bivuze urumva byanga bikunda byaba ari ikibazo gikomeye urumva byaba byirwanye dusomye umurongo wa 24 ngo nukuri ndababwira yuko uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye abafite ubugingo abafite mbega nakwiye gushidikanya ku by'ubugingo kuko yizeye uwantumye abafite ubugingo apana ubugingo busanzwe ahubwo ubugingo buhoraho kandi ntazacirwaho iki iteka umva igitangaza ngo ahubwo abavuye kukanya mu rupfu kandi ntabwo ari mu nzira agenda ahubwo akabageze hehe mu bugingo yenda kubwira abantu bizera Kristo Yesu bakwiye guha agaciro ibyo bizera ntabwo nanone ukwiye kwirwanya ntabwo byirwanya umwizera aratubwiye abavuye mu rupfa ko kanya akabageze mu gingo mu bugingo nihe Yesu yaravuze ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo birumvikana ko mu bugingo ari muri Kristo Yesu nakuntu waba uri muri ubwo bwato nakuntu waba uri muri iyo nkuge ntuburi safe nubara amahoro